Kibutu, ese ko naherutse utaka umuriro, uracyawufite? Oya, nta muriro mfite, inkwi zaraye zishize. Oya, ndakubaza umuriro wo mu mubiri. Niba wumva ufite ubushyuhe, tujye kwa muganga. Papa, ntago ndajya kota, ariko mu kanya ninjyayo umuriro uraza. Ariko wakana we, warasaze. Mbega umuriro wa mwana we! Karaba tujye kwa muganga. None se papa, wabanje ukareba ko kwa muganga bariyo? Ahe, gira vuba wacutu. None se no mu mutwe makarabe? Yego, wacyana we. Kandi ariho rwayo, ubuse ntiwasanga indwara ya narayitewe no koga mu mutwe, papa? Ahe, ubu se wakana we, wabonye aho boga amata mu mutwe? N'amaboko nyoge se? Yego, wakana we. Abiri yose se? Oya, atatu, abiri nyine. None se no ku matwi mpoge? Yego, gashirutisi. Wakaragiye ko woze ku mavi ni gusa honyine, ntiwoge ku birenge. None se wabimbwiye? Ahe, noneho byose birekera aho, tugende wa mwana we. Nashoje, papa. Yego, nimwinjire, ni karibu. Mwiriweho neza, murwaye mute? Njyewe narwaye mu mutwe ndyamye. Umva mubyeyi, mujyana indera rero niba arwaye mu mutwe. Oya we, umwana wanjye ntiyasaze, ni umutwe yarwaye gusa. Oya oya, rata arakubeshya. Iyaba ari umutwe narwaye, umusatsi uba uri kurira, ariko birimo birandira mwo mw'imbere. None se umwana wafashwe ute? Nyine papa yarambwiye ngo niba mfite umuriro ndawushaka ndawubura, maze mpita nza hano kwa muganga ndi na papa, ubwo mba ndarwaye. Reka nkupime ndebe. Akira utu tunini rero, uzajya unywaho ku mugoroba, saa sita ndetse na mu gitondo, kandi uzajya unywesha amazi mbere yo kubinywa bitewe n'uko nyine dusharira. Yego muga, murabeho, reka dutahe. Ngaha akira iki kinini kimwe. Papa, kandi yavuze ko gisharira. Nibyo, kirasharira, ariko nukimenyera kizaba kitagisharira. None se papa, waretse nkakireka nkazakinywa kitagisharira? Ariko ubwo uruzuye wa musenzi we. Ii, ntago nuzuye, kubera ko iyo mba nuzuye mba naramenetse. Ahe, funga umunwa unywe ikinini. None se ndanywa ikinini gute nafunze umunwa? Kuraho ubugoryi, unywe ikinini. None se kuri iki kinini kari nta bugoryi mbonaho, cyangwa ubugoryi buba buri soft? Kandi wakana bumaze kunanira neza neza, kandi ndagukubita. Fata amazi unyweshe. Ariko ubwonko bwawe buracuramye cyangwa? Simbizi papa, ibyo mu ishuri babyize ntahari, ntabwo nzi niba ubwonko bucuramye cyangwa bucuramutse, ariko ngo umwana we aba acuramye. Ziba! None se ko ubanje kunywa amazi mbere y'ikinini? Nyine kubera ko ikinini aricyo kivura, nashatse ngo kijye hejuru y'amazi kugira amazi ntagitsikamire akakimena. Sha, burya nagushije ishyano koko. Yego, ibyaye ikiboze irakirigata pe, ariko ngiye nabyaye ikiboze n'ikinuko. Ii, erega nibyo papa, umwambari w'umwana agenda nka se. Uvuze ngo iki sha? Ubwo ushatse kuvuga ko nanjye naboze? Oya, nuko ariko mwarimu yatwigishije. Ngaho Kibutu cyo, ngaho rero ugira vuba uteke vuba, ndashonje. None se papa, igikoma wanyweye kigushizemo? Pu, ziba wa mwana we, ubwo wakumva ntuzongere kumvugisha. None se Kibutu, Kibutu wacyomanze? Icyo nkukundira ni uko ibintu byawe byose wabiraze abana bawe, dore bose baragukurikiye. Sha, umva ko umwana wanjye ari gukura, hanyuma wishwe se? Ahe.